Se sha, bimeze biteze? None se ko numvise ngo ejo bundi ngo wavuye mu ijuru uvuye kuburana, byagenze gute? Bari bamberekeho ibyaha. Si ibyo byaha urabirokoka gute? Ubwo rero ikintu ugiye kugufasha, kujyana mu ijuru, nkagenda nkagufasha kuburana ibyo byaha, nkareba yuko ibyo byaha biri bugere gute, biri bukemuke. Ese ubundi numvise ngo bari bakugeretseho ibyaha byinshi cyane, bamwe numvaga bavuga ngo waratukanye, ngo watutse ababyeyi bawe. None se warabatutse? Ubwo rero ni ukugenda tukayiburana, tukareba yuko watsinda ntujye kwa Satani. Kuzinduka tukagenda. Ubundi se bababwiye ko uzasubirayo? Okay. Ubwo rero ni ukuzagenda tukajurira, tukareba yuko utajya kwa Satani. Ba nyakubahwa, nshaka kujurira urubanza. Yabesi, ubusabe bwawe buremejwe, tegereza akanya gatoya urahabwa igisubizo. Yabesi, urakaza neza mu rubanza. Ibyaha uregwa urabyemera? Ntabwo mbyemera. Ushingira kuki utabyemera? Mfite abagabo babyemeje. Garagaza abo bagabo bawe babyemeza. Ba nyakubahwa, umugabo mwantumye nguyu namuzanye. Urubanza rurakomeje. Ba nyakubahwa, ndasaba ijambo, nimba hari umwanya mumpe umwanya. Muceceke, hano ntabwo twaje gukina, mwese mwese muceceke. Wa mugabo we, vuga amazina yawe maze ubundi dukomeze. Nitwa Kazihise Gerigori. Yabesi, ni ubuhe buhamya wamutangira ari ku isi? Yari umunyamasengesho kandi yaritangaga cyane mu rusengero. Ibyo uvuze ni ukuri, ariko ibyo byose yabikoreraga kugira ngo yigaragaze imbere y'abantu. Tanga ibindi bimenyetso kandi nutubeshya murajyana mu muriro. Vuga, vuga. Wa mugabo we, ibyo wajemo urabizi? Nuzana imikino hano nawe urajya mu muriro. Yuwe, Mana we, si ubwo ko naziraga iki koko? Ibabwo, si wowe wanshutse ubundi? Ndabona nawe uri umufatanyabikorwa, mutahe tugiye kwiga ku byanyu tuzabatumaho. Ariko si ubwo koko Mana, ubu najyaga he? Si wowe wanshutse? Murana nta kintu yaba. Ubundi tuzajya mu muriro? Imana ishimwe, Imana ishimwe pe.